kubura imipira, kubura amagezi. Hari abashoboye kwiruka. Urubyiruko rwa Diyoseze ya Byumba rugaragaza ubwoko bwa siporo rwitabira n'akamaro kazo ku buzima bwarwo. Hari ukwiruka na volleyball turayikina cyane, tugendeye kuri location y'inaha. Siporo ziri favorite cyane na atletism na football. Siporo dukora ni siporo yo gukina umupira, kuba twakwirukanka tuzenguruka mu kibuga. Hari abashoboye kwiruka aho bakabikora, kuririmba, gusetsa abana, abanyarwenya barahari, abahanzi barahari. Ngira ngo ubwo heruka hano hari abakuririmbiye. Tuba dukeneye n'ibintu bizatuma turuhura ubwonko tukishima. Umuntu no ku giti cye burya yukoze siporo ubuzima hari ikintu uba wikingiye. Gukora siporo bituma n'ijwi rigororoka burya. Siporo ituma umubiri wacu ukora neza, ikaturinda ubumuga. Zituma tugira urukundo, tumenyana n'abantu benshi, zikadufasha kugira ubuzima bwiza. Zidufasha kuba twagorora ingingo z'umubiri, zigatuma n'amaraso atembera neza. Nubwo izi siporo zikorwa, uru rubyiruko ruvuga ko rugorwa n'ibura ry'ibikoresho ndetse n'aho rukorera izi siporo hadahagije, ari naho ruhera rugaragariza ibyifuzo byarwo bigamije guteza imbere siporo Diyoseze yarwo ya Byumba. Kubura imipira, kubura amagezi. Imbogamizi duhura nazo muri siporo harimo kubura ibikoresho n'imitegurire mibi n'amafaranga babashizemo ntago abahwanye n'irushanwa. Ikibura ni ibikoresho cyane cyane n'ibibuga bimeze neza. Twayisaba kugira ngo ishire imbaraga cyane cyane muri ibintu bijyanye na siporo. Buri santare bakajya bayiha umupira, ikaba ifite ekipe kandi bagashyiraho n'ubuyobozi bwo kuyicunga. Noneho no kuri paruwasi hakaba hari indi ekipe ihari ihoraho. Bashyiraho nka komite ishinzwe siporo muri Diyoseze ya Byumba, barangiza bakajya batanga n'ibikoresho bihagije. Umunye w'urubyiruko rwa Diyoseze ya Byumba, Padiri Rwubake Jean Bosco, avuga ko gukora siporo no kwidagadura biri mu biranga urubyiruko ndetse bikaba bifasha Diyoseze mu ikenerabushyo ryarwo kandi rukagira ubuzima bwiza. Padiri Jean Bosco Rwubake aruhamagara kandi kuyikunda kuruta guha agaciro ibihembo bihambaye rwifuza ko rwajya ruhabwa mu marushanwa ategurwa. Umujene arangwa no kwidagadura, agakina kwidagadura. Aho ngaho icyo tubidufasha imikino icyo dufasha nuko tuboramo abajene bose twifuza, ari babandi bahabwa amasakaramentu, ari babandi bakibikirije amasakaramentu n'abatayahabwa turababona, tukabona umwanya wo gutanga pastorale yacu tukabigisha. Icyambere ni ukubumvisha yuko mbere na mbere imikino ari bifitiye inyungu ku buzima bwabo, ibyo bihembo bikaza nyuma. Nyiricyubahiro Musenyeri Papias Musengamana, umushumba w'Idiyoseze ya Byumba, avuga ko guha imbaraga siporo biri muri gahunda bafite mu ikenerabushyo ry'urubyiruko ku mpamvu yuko ifasha mu gutanga uburere mbonezamana na mbonezamubano. Uyu mushumba wa Diyoseze ya Byumba, Nyiricyubahiro Musenyeri Papias Musengamana, avuga kandi ko siporo irema ubuvandimwe kandi abayikora bagacukubiri n'ibiyobyabwenge. Imwe muri gahunda y'icyano cy'urubyiruko nuko twifuza guha imbaraga siporo, imikino, kuko imikino ngo twavugaga ituma umuntu agira ubuzima bwiza, ariko n'imikino ituma abantu bagira bwa burere mbonezamubano hamwe n'abandi ndetse na mbonezamana. Iyo mikino rero twifuza kuzaha imbaraga ku buryo mu minsi iri imbere, imyaka iri imbere, twifuza ko n'ayo marushanwa azajya aba akabahera ku rwego rwa paruwase, akaza mukajya kuri rwa Diyoseze, ndetse twanabitekerejeho ku rwego rw'amadiyoseze. Muri iyo imyaka 25 turacyabitekerezaho kubera ko ari gahunda nyinshi cyane, ariko siporo ikiri mu bintu zimwe muri gahunda twifuza guha imbaraga mu ikenerabushyo ry'urubyiruko kuko birufasha. Umwana bagiye gukina ntabwo ajya mu biyobyabwenge, uko ukina bikwigisha kumenya kwakira mugenzi wawe, yanakwenda gutuye hasi ukamenya yuko atagutuye hasi kubera ubushake cyangwa ubugome, mukamenya kwiga kubana, kubabarirana, bikabona ubuvandimwe ndetse n'ubucuti, bikagera kuri. Abakora mu bijyanye n'indwara zitandura bavuga ko siporo ari umuti kaba n'urukingo rw'indwara z'umutima, bityo abantu bakwiye gukora ibishoboka byose bakirinda izo ndwara zikomeje kuza ku isonga mu guhitana abantu, yaba mu Rwanda no ku isi muri rusange. Pascal Habineza, Radio Mariya Rwanda, Diyoseze ya Byumba.